njyewe ni tombora isanzwe, tombora isanzwe kuko n'ubundi iyo wamaze kubona qualification nk'uku mu irushanwa nk'iringi ruba witeguye ko aho wagushyira hose uko byagenda kose ugomba kuzahura n'ama ekipa akomeye. Ngira ngo rero kuba twatomboye Uganda, Maroc ndetse na Togo, ngira ngo nta gitangaza kirimo, kandi tuzakora ibishoboka byose kugira ngo dukore ibyo tugomba gukora muri iri tsinda, nubwo bizabitoroshye bwose ariko twese dufite amahirwe angana muri iri tsinda. Togo ntago ufite utaratombora ekipe, ntago uba tujye gukora research ku ma ekipe yose, ariko mu by'ukuri Togo nta makuru menshi tuyafiteho, ariko Uganda amakuru yayo kuyabona ntago ari ibintu bikomeye. Maroc ni ekipe nk'uko rutangiye bivuga ni defending champions, urumva ko rero ni ekipe n'ubundi iri favori, ni ekipe ihabwa amahirwe, kandi ngira ngo itwara icyo gikombe yarabyerekanye ko ari ekipe ikomeye. So ngira ngo rero ikisigaye ni uko tugiye gutangira gukora umukoro wo gushaka amakuru ku bo tuzahura nabo bose, yaba Maroc, yaba Uganda ndetse na Togo. Shobora kubwira ngo turafite 100%, ariko nanone kuvuga ngo ufite amahirwe ni kimwe no kuyakorera ni ibindi. Umupira w'amaguru ntabwo twakwima ayo mahirwe, turayafite birumvikane, ko ntabwo nakubwira ngo arangana gutya. Byose bizaterwa n'uburyo tuzitwara, cyane cyane ku mukino wa mbere, kubera ko umukino wa mbere akenshi iyo utawutsinzwe cyangwa se ukawutsinda nibyo biguha mu by'ukuri inzira nziza kugira ngo utangire utegure ko wazava muri iryo tsinda. Ariko kugeza aka kanya ndakeka yaba twebwe, yaba Uganda, yaba Togo, bose bagiye kwitegura kubera ko buri wese amaze kumenya abo bazahura. Natwe rero nta kindi tugomba gukora kuko tugiye kwitegura, kandi tukazagenda twizeye ko tugomba kubikora.